nuko rero turagaruka mu Rwanda. Rwanda ubu ngubu isaha igihugu cy'ambere, igihugu cy'ambere kuzi Pakistan ivugwa ku muceri ibihugu ari ku bungu nicyo gihugu cy'ambere no cyahegitse Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuki yo bita koruta niyo cyabaye cy'ambere kibi cy'ambere ubwo nokuvuga ngo kuba wohereza koruta ya mbere ku isi kagamerutse kuvuga yuko ngo ni nayo karite ngo yo mu Rwanda ni nayo nziza cyane ni mu gihe Urwanda abaturage bari kurya zingaro zingurube kubera ubukene kubera inzara ngira igihugu kiri gusohora koruta nyinshi cyane ariko kikaba kiri kugira gute ubuzima bw'abaturage bukaburi mu kaga kubera ubukene inzara ni mu gihe hariya hari umuturage turi buze kugaruka uri kujyana uri kugiye kurega ibitaro kubera ko yageze akabura umuganga umubyaza kandi ni ibitaro bikomeye hano mu Rwanda bizwi ni mugena none mu murenge wa Burega Rurindo abaturage rero batishoboye bari muri gahunda ya leta imwe bitaga VUP bari kubaza hari amafaranga bagendaga babakata muri ya gahunda VUP muziko ari abantu bajya guhinga bamara guhinga bagahemwa bakabahandikira udufaranga cyangwa se runaka bagendaga babakataho twa dufaranga bakavuga ngo aribyo ari imishinga babajyane none uko dufaranga twaburi wirengera igihugu kiproduiza koruta nyinshi ku isi abaturage mu bukene n'utwo bakoreye tukajyanwa abaganga ni ikibazo amashuri ya leta wo yajya mu primaire murebe ireme ry'uburezi uko bimeze ariko kinavuga kiti ubukungu mu Rwanda buriyongera umunsi ku munsi he bakunze bacu bakunze burwa bacu kuri ganda ndetse no kuri tsinda twongeye kubasuhuza aho muri hose bari mu Rwanda twongera tubasuhuze kandi tubahe ikaze mu kiganiro cyacu ni wa mwanya rero kuganira twese tukariba iwacu mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi uko ibintu bimeze ariko mu Rwanda ahanini ntago ibintu byifashe neza muri iyi minsi Urwanda ngira ngo turagaruka ku inkuru ivuga ko Urwanda ruri mu bihugu ni igihugu cy'ambere ku isi imbere ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kohereza icyo bita koruta nyinshi cyangwa se mu gucuruza koruta nyinshi mu gihe Urwanda ruri gucuruza koruta nyinshi ku isi cyangwa se ni nko burya kugira ngo ugire koruta ngira ngo koruta burya bari y'igihugu cyangwa se ari ubutunzi bw'igihugu nibiba byaturutse mu gihugu aha niho wibaza amafaranga ajya he akora iki mu gihe abaturage mu bice by'imirenge itandukanye y'umujyi wa Kigali cyane cyane y'icyaro hari abaturage basigaye barya zingaro z'amara y'ingurube bahaye izina rya Goriros urumva ubuzima buri hano mu Rwanda ngira ngo rero ibyo ngibyo nibyo turagenda tugarukaho ku buzima bw'abaturage mu gihe Urwanda ruri kwirata cyangwa se biri kuvugwa cyane ku isi yuko rwabaye urwambere mu gucuruza koruta nyinshi ku isi reba Urwanda nuko mu rubuizi rukubye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikubye Urwanda inshuro 89 89 Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni igihugu gifite koruta tuzi ko gifite mu byagaciro gikungahaye nizo koruta kizifite ariko mu Rwanda ni urwambere mu kugira koruta nyinshi cyane cyangwa se mu kohereza Rwanda urumva ko rwapfushije koruta kurusha uko hapfaga imegeri kera niba zigipfa simbiza n'ubwo ko zisutse ubwo rero abenshi turaza kumenya cyangwa se turasobanukirwa n'izo koruta cyangwa se umubare ubwo uburyo Rwanda rusha Kongo niba Kongo itazi gucukura cyangwa se niba bigenda bite nta wamenya turaza kubireba ariko tugaruke ku buzima bw'abaturage hano reka mbibutse gukora subscribe like ndetse na share kandi njye mbabwira nti tujye tugira tujye dutanga ibitekerezo byacu mubwubahane n'ubwuzuzanye n'ubwumvikane hari abantu benshi iyo tutumva ibintu kimwe bahita baza bati agatukana njya mbabona hano muri commentaire ariko narababwiye niba wumva ari umunezero wawe burya ntago umwana burya ukoza icyo uzagurira umwana ngo kimunezeze icyo uzagurira n'umuntu mukuru ngo kimuneze nuko bwo imineze niba umunezero wawe ari wo gutukana kumvura neza mu mutima wanjye narababwiye nta kintu biba bintwaye nzi ko abanyarwanda benshi ubutwugarijwe na stress cyangwa se nibibazo hari abatukana ariko kazi bafite wenda ari bwo uri bubone ya maronko karya kagenda ukerekana tidoraho natukaniye tidore namuhamije ukarya abana bakarya ukarya ibyo wakuye mu bitutsi wantutse rwose muhawe ikaze namwe nawe mpeje rwose
niba hari inyungu bifitemo rwose. Ikibazo nge mfite anga hano ko buri kwitandukanya n'Imana umuremyi wawe ugamije imigati y'isi. Imigati y'isi irashira ariko ubwami bw'ijuru ntibuzashira, ntibuzarangira. Ntukire ku isi ariko mu ijuru n'utarijyamo birakureba. Birakureba, ubwo ni inama umuntu aba bagiriye. Icyiza rero ni umuntu yatanze igitekerezo ku mahoro no kubwisanzure bwe, nawe wahagombye kuzuka uvuga toya siko mbibona. Abantu barya amara y'ingurube kubera impamvu izi n'izi, ngira ngo kugeza ahubwo abanyarwanda barya amara y'ingurube, barya amara y'inkoko, icyago n'amara y'inkoko uduki utu. Hari ibintu abanyarwanda bataryaga, ariko uziko abanyarwanda buriya bakera bataryaga n'intama. Buriya ntama barazivugaga bati turaziharira abatwa, aho bita ngo ni abasigajwe inyuma y'amateka. Baravugaga bateka nta kurya intama, uri umu cyatsitse intama ni iz'abatwa, atiranyerera. Ugasanga nta n'umuntu urya intama cyangwa arya icyipfushije. Ariko ubu ngubu se bimeze bite? Mwarumvise ko hari n'aho basanga inka firwaye bayihamba abantu bakayicukura bakayirya. Abanyarwanda nta bintu ibyo ngibyo ntabyo baziririza. Nicyo nabwiraga, ntitugeze kure. Tugeze kure niba gutukana cyangwa se kuzuka nuko timwizerwa iki n'iki iki n'iki iki n'iki ufitemo amaronko. Ariko icyo nkubwiye nuko ugomba gutukana, ariko nazirikana ko nyuma y'ubuzima hari ubundi. Okay, twigarukire rero tubasuhuza abari mu Rwanda, mukomere cyane n'abari hirya no hino ku isi mwese. Rero twabahaye ikaze kandi tubibutsa gukora ku mukamenyetso k'umusaraba 250 7 4 4 1 4 4. Iyo ni MTN, twita MTN byose iri muri kuri WhatsApp, iri urahamagara bikemera, iri kuri Mobile Money. Abashaka kudutera inkunga bose bati rwose uri indashyikirwe wacu, tushaka gutera inkunga ku biganiro kubera ko dukunda ibiganiro byawe. Ibyo byose biremewe, ariko si agahato. Ntabwo ari agahato, ari byawe. Nimbabwira ngo ni inkunga, ni iki? Nuko uba uvuga uti yagerageza akajya gusura imfungwa, yagerageza akabyakora akeneye megabyte cyangwa se iki kugira ngo akore ibiganiro bye, uswatakeneye diplosoma kwa gutya n'ibindi n'ibindi. Tureka tumutere ingabo mu bitugu, ariko ugiye intera abona wasaguye nawe utari bukungute ibyawe kugira ngo ukene rwose, kugira ngo ibyo ngibyo nabyo n'ubufatanye bwiza. Twikomereze i Kigali, bitangaje cyane i Kigali. Kigali kapitali y'u Rwanda, barya amara y'ingurube. Mu bice by'imirenge itandukanye Kigali hari abarya zingaro z'ingurube. Mu bice by'imirenge itandukanye y'umujyi wa Kigali, cyane cyane y'icyaro, hari abaturage basigaye barya zingaro z'amara y'ingurube. Aba baturage barya brochette za zingaro z'ingurube, bo bazita gorirosi. Ndetse bavuga ko bazirya kuko arizo babasha kwigondera, kuko zigura amafaranga make. Bongeraho ko bitabatera ipfunwe. Urumva ubuzima bw'abanyarwanda, ubuzima bwabo bugeze zingaro zo mu ngurube. Abakunzi ba zingaro z'amara y'ingurube babwiye ikinyamakuru bita Igihe kikorera hano mu Rwanda, umuzindaro wa leta, ko ziboneka mu tubari duciriritse, ndetse kuzibona biba bigoye cyane, bitewe n'uko hari n'ababaga ingurube bagahita bayajugunya ibintu byo ngurube. Na bavuga ko zingaro imwe iba igura hagati ya 200 na 300, ndetse hari naho bazigura 400 bitewe n'uko iba ingano. Urumva ko umuhinzi ahinga umubyizi ya agahinga akirirwa ahinga, bakamuha zingaro ebyiri, kuko zingaro ebyiri urumva niho igura 400 na 800, bakamucagurira akarurira ibiceri bibiri yaguze amara y'ingurube. Nuko rero iba ingana. Mu gihe rero Sipiriyo wo mu murenge wo bita Mugisha Sipiriyo wo mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, nawe numwe mu barya zingaro z'ingurube, ndetse wemeza ko nta pfunwe bimutera. Mu murenge wa Kigali, ngira ngo murawuzi, umurenge wa Kigali buriya urabona ku giti cy'inyoni, buriya ku giti cy'inyoni yuza uri kwerekeza, we iyo ugeze ku giti cy'inyoni wenda werekeza Gitarama, kirya gice cyose cyo ku mukobwa kw'ibumoso n'umurenge wa Kigali urakizamuka, hirya ukazagenda ugahura na Nyabarongo, bigakomeza aho bizahurira na Mageragere, naho bizahurira na Nyamirambo. Mwibyo bice byose hirya binagenda bikabakaba kuri Nyabarongo, niwo murenge wa Kigali. Ni umurenge ubona igice kinini cyawo
kigiza naho kikiri mu cyaro cyane cyane gikabije cyane mu murenge wa Kigali, uretse aka gace ka ntuza bise Norvège bava mu Norvège cyangwa se hano Karama, iki gice cya Karama hano hafi ya ku giti cy'inyoni, aho ngaho niho hafi niho wenda bavuga ngo hari akagi gatoye mbega harubatse, ariko iyo ugeze hirya naho umurenge uri usanga ari muri zedi cyane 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 ari ahantu hakiri kure cyane y'iterambere. Ati rero twe tuzita guri rose sinkubeshye ngeze iranryohera pe kandi wumve ngo cyane yo arega haryoha inzara yongera haryoha inzara reke ya miceri bazanaga ngo ni iy'inkoko ngo bazayiha inkoko ya miceri mu Tanzania ngo ntago ikenewe mu Rwanda nzabaha igipara cya ya miceri bavuga ngo wajye kuyimenera inkoko. Uzi ko ubu ngubu ya miceri yaguraga 30,000 y'i Tanzania mu 30,000 ubu ngubu iri kugura 50,000 kandi baravuga ngo bayimenere inkoko bayiba, sinzi uko bumvikanye n'abacuruzi kugira ngo igurwe. Rero umve ko ari mu Tanzania bazamuye batumbagiza imiceri yo mu Rwanda yaguraga 16,000 ugura mu 29,000 urumva 29,000 waguraga 16,000 18 gutyo ugura mu 29,000 wa wundi waguraga 30,000 gutyo na bingahe ugura 50,000 ari bo bavuga ngo bawuhe inkoko. Ariko ka tureje muri uyu muceri tuzayigarukaho noneho rero Mugisha rero yakomeje avuga ko nubwo abantu benshi bo mu mujyi wa Kigali batarya mara y'ingurube mu cyaro kuyarya ari ibintu bisanzwe, aturetse se abasirimu b'i Kigali ni hehe batarya mara y'ingurube? Uzajye mu cyaro urebe iriga abantu bose ntibaba banganya ubushobozi. Muhire rero Christian wo mu murenge wa Mageragere nawe yavuze ko akunda kurya zingaro z'ingurube ariko inshuro nyinshi biba iyo yanyoye kugasembuye. Ati iyo nanyoye nko kugacupa nta mafaranga mfite ahagije banyokereza gorirosi nkayibya kandi burya umuntu yishima aho ashikira bipfa kuba ntangaruka. Umwe rero mu bakora akazi kokotse ingurube zitwa zirimwabagabo Vianney ukora mu murenge wa Mageragere yahamije ko hari abantu bajya bamusaba kubokereza zingaro z'ingurube, ati barayarya nubwo atari benshi naho kubijyanye n'ibiciro by'izo brochette byo biterwa nuko izo zingaro iba ingana. Yongeraho ko nyuma yo kubona ko nayo asigaye aribwa iyo yagiye kurangura inyama z'ingurube anasaba amara abazimuha. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kigali Musoni Kalisa yirinze kugira byinshi abivugaho ariko yemera igihe ko hari ahantu nawe azi botsa zingaro z'ingurube ndetse bazita gorilos. Umva ko ibintu bitoroshye. Rero Kenya yashinje Tanzania kwicira inzovu ubwoba ni bwose kugabanyuka rikabije ry'abatuye Ubugereki bacyane yabatuhaho bajyane yaba abantu babaye benshi. Ubwo rero ngo twari hari mu Rwanda, mu Rwanda ibintu bitoroshye ibintu bikomeye cyane kugeza ubwo abanyarwanda bari kurya zingaro z'ingurube tuvuga tuta abanyarwanda barakenye. Muzare mujye musubira muri commentaire z'intore erererere mu Rwanda turakize badakira ababa baza gukomanta nabo bagiye bikoreye zino ntuza zino koruta ziva bavuga ngo mu Rwanda ngo rurakize ngo rwo koruta ni nyinshi cyane mu gihugu aba wasanga ari abangaba bagenda bazigira ari bo bazicuruza wo nacyo bigutwaye kubera ko umuturage ari kurya zingaro z'ingurube ukaba uri kwegisporuta ntuza koruta yarakubaye nyinshi uri ku umujyi wa Kigali waruruje mwamazu cyangwa ukazo. Ariko ikibabaje buriya nababwiza ukuri n'abantu buriya ahanini uza wasanga n'abantu baza badutuka ahangaha nibabare navuze baba bari kwishakira amaramuko baba bari gushaka uburyo babaho. Akagenda ati dore namuhamije ati dore aho natutse imbera kuri dore aho nayihamije dore aho nayitutse rwose kugira ngo yibonere amaramuko nawe arya ari byo nababwiye nti niba ubona ari amaramuko kuko si impamya ko uwo ngo wiriwe acukura koruta cyangwa se ari kuzihiga cyangwa se ari kwana uburyo bwose yazibona cyangwa se ari guhiga amafaranga sinzi ko yabona igihe cyo kwirwa atukana ahubwo haba hari abajenti bo kwirwa batukana nabo kugira ngo babihemberwe aho wenda babakire wenda bagatanga imisanzu.
uretse ko hari n'abakire bakurikirana utuntu twose da ibyo ngibyo ntabwo twakwirwa tubigarukaho. Twize rero ku iyi nkuru nanone ndi guhamya uburyo u Rwanda rwabaye urwa mbere rwose muri kurusha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku kigendanye n'iyi koruta. Uvuga ko u Rwanda ruri ku isonga ku isi mu kohereza koruta nyinshi mu mahanga ruhigitse Kongo. Ni inkuru yanditswe n'uwo bita Uwimana Abraham. Ku isi ni urwa mbere ruhigitse Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku cyitwa korota. Murumva rero ku Rwanda ari hatari ibintu bya rushye. Sinibaza ntushobora kumva uburyo iki pay igihugu giproduce cyohereza cyohereza kifite uzare nka Pakistan cyangwa se ibizweho umuceri kandi umuceri urabona ko sinavuga ko ari produit wavuga ko yagira agaciro kurusha ka korota. Ngombwa nk'igihugu mu Rwanda cyabaye cyambere ku isi ku buso bwacyo. Sindi kureba sindi kwibaza ngo yaturutse se cyangwa se byagenze bite ahubwo icyo ndi kureba ugasanga icyo gihugu niyo gifite abaturage bagezaho basonza bakena bagezaho barya mara y'ingurube. Iyo kintu ushobora kukimva ayo mafaranga arajya mu mfuka wandi. Niba iyo koruta atari ikintu cyavunanye cyangwa ngo bagiye gukurwa handi bakuye kuri marisi cyangwa se handi kure ku buryo bisaba ibintu byinshi byatakaje kugira ngo igere mu gihugu yaturutse mu Rwanda. Numva ko kugira ngo ive mu Rwanda igira handi ubwo bwagombye ko ari ubukungu bw'u Rwanda ndetse bukaba ku bukungu bw'umunyarwanda. Turatanga urugero muri Libya. Libya muzi ko ikintu kibazo cya ku bwa Kadafi nta kibazo cya peteroli cyahabaga. Havuga ko n'abaturage wabonaga ko baranayiboneraga ubunari. Libya yarakize kubera icyo kintu cyonyine uzarebera ibihugu by'Abarabu birakize kubera peteroli. Ariko se ni gute igihugu cy'u Rwanda ari icya mbere ku isi mu kohereza ibuye ry'agaciro korta n'akamaro kayo muzi ariko kikaba gifite abaturage bavuga bati kugira ngo tubeho ngako ni kazingaruka ingurube zingaro y'ingurube ni nka zinga buryo ingurube ni imbwa n'ibimwe. Mu Rwanda ntibaryaga imbwa. Abanyarwanda bageze baryimbwa kubera inzara barya amanono y'inkoko kubera inzara. Ibyaziraga byose menya ni mpamvu hari ibyaziraga iby'abanyarwanda bataryaga ati ntabwo neza ko umuntu yishima washikira. U Rwanda ukaba rufite ari urundi igihugu kigwingije ku igihugu cyohereza koruta nyinshi ku isi gicuruza koruta nyinshi ku isi igihugu kigwingije ku isi igihugu gifite abantu bafite agahinda kenshi ku isi igihugu kivuga ngo kiri gutera imbere mu buryo buteye ubwoba ariko igihugu kiri gutera imbere ni igihugu kiri gutera imbere cyangwa se ari abantu bari gutera imbere. Niho hantu ushobora kwibaza iyo koruta ni y'abanyarwanda. Iki kintu twose mumbabarire hari abantu bajya baza bati mwizere uratuvugura kugira gute atari nivuga bika gose tujye tuvuga ibintu ko biri tuba turi kwibaza ibi ngibi wenda haraba babyumva akavuga bati wenda twanamanyuriraho nabo bakene ku buryo nabo bareka kurya mara y'ingurube cyangwa se nabo byagenda gute. Ibiciro bihora bizamuka umunsi ku munsi. Ejo bundi bazamutse igiciro cya esanse cyarazamutse. Esanse yo zamutse nanga murabyumva ko ibintu biba bimeze. Bazamuye igiciro cya mazutu. Urinjiza ubukungu bwinjiye mu gihugu kubungana buryo warangiza ukazamura ibiciro bya kintu icyo ari cyo cyose. U Rwanda rwo kwisonga ku isi mu kohereza koruta nyinshi mu mahanga ruhigitse Repubulika ya Demokarasi. U Rwanda rwaje kwisonga ku isi nk'igihugu cyohereje koruta nyinshi mu mwaka w'2023 akaba ari ku nshuro ya gatanu ruza kuri uwo mwanya mu gihe cy'imyaka icumi ruhigitse Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yaje ku mwanya wa kabiri. Birahanganye urabita ngo Ecofin Agency yatangaje ko umwaka w'2023 u Rwanda rwohereje mu mahanga koruta zipima toni 2,270 birushyira ku mwanya wa mbere ku isi mu kohereza nyinshi mu gihe RDC ya kabiri yohereje toni 1,919. Uretse umwaka ushize u Rwanda rwaje kuri uwo mwanya wa mbere
no mwaka 2014 2015 2017 2019 2014 2015 2017 2019 ariko anga ndumva dushobora gukadirira tukareba kubera iki 2020 hari muri covid wenda ntibacukuraga simvizi 2021 2022 rutaje ku mwanya wa mbere dushobora kwetidia zino grafike tukibaza impamvu 2014 2015 2017 2019 rukaba rwaragendaga rusimburana kuri uwo mwanya na RDC umwaka ushize rero akaba ari bwo bwa mbere rwesheje umuhigo wo kwereza kwaruta irenze toni 2000 muri rusange mu mwaka 2023 agaciro kamabuye agaciro urwanda kohereje mu mahanga akagera kuri miliyari imwe n'igice kimwe y'idolari kavuye kuri miliyoni 772 subize zirenga yo bazihera abakene bari kuri amara y'ingurube mwaka 2022 bivuze ko kiyongereye ku kigero cya 43% ko ruta gusa yinjirije urwanda asaga miliyari 31 na miliyoni 434 y'urwanda mu gihembwe cya mbere cya 2023 avuye kuri miliyoni avuye ku biro 175 biro 175 kohereje mu mahanga kuva muri Mutaraba kugeza muri Werurwe cyo ni gihembwe cya mbere 2023 mu gihembwe cya kabiri cya 2023 urwanda rwohereje mu mahanga ko rutazipima ibiro 500,000 zinjiriza asaga miliyari 35 ni mu gihe rero mu gihembwe cya gatatu cya 2023 ko ruturwana rwohereje mu mahanga ingana n'ibiro 468,887 aho mu kwakira rwohereje ibiro 159,199,199 hari bifite agaciro ka miliyari 8,390,930 y'u Rwanda mu gushyingo rero rwohereje ibiro 182,828,827 bifite agaciro ka miliyari 6,935 y'u Rwanda mu gihe mu kuboza rwohereje ibiro 180,393 bifite agaciro ka miliyari 8,500,000 nako na miliyoni 572 ntibyiri amafaranga y'u Rwanda. Ikigo rero gishinzwe mine, peteroli na gaze RMB cyatangaje ko impamvu y'iryo zamuka ry'amabuye y'agaciro arimo korta yoherezwa mu mahanga bikomoka ku kuyongerera umusaruro ubunyamwuga mu bucuruzi, kongera imbaraga mu bikoresho bigezweho ndetse no gushyira mu bikorwa gahunda y'ubucuruzi burambye kandi butanga umusaruro. Muri Werurwe umwaka ushize mu kiganiro Perezida Kagame yagiranye n'abanyamakuru yavuze ko abashinja u Rwanda kwiba amabuye y'agaciro ya RDC batazi ukuri kuko mu Rwanda ahari kandi meza kurusha aboneka aho handi. Ati waruzi ko dufite amabuye y'agaciro hano koruta bavuga turayifite hano kare ni nziza kurusha iboneka muri Kongo igera kuri 40% yewe na 60% mu bwiza mu gihe yo muri Kongo iri kuri 20%. Imibare igaragaza ko akarere ka Afrika y'Iburasirazuba kihariye ibirenga 70% y'umusaruro wa korota ushyirwa ku masoko mpuzamahanga. Mu minsi ishize rero mu karere ka Bugesera huzuye uruganda ruzajya rutunganya koruta rukaba rufite ubushobozi bwo gutunganya toni 120 za koruta mu kwezi, rukaba rero rwaruzuye rutwaye arenga miliyoni 20 z'amadolari. Urumva rero ku Rwanda ku bukungu rwa koruta ndakurahiye, ariko icyo twibaza ndi kwibaza ahangaha no kugira ngo igihugu kibe gifite ubukungu bungana gutya ariko kibe gifite abaturage babayeho nabi gutya, abaturage bakiri mu bafite
inzu z'abatobagurikiye abaturage inzara yemaze batura, ariko nyine nicyo ngarukaho. Ibyo ngibyo byose ni politique, nge njya mvuga ni politique. Suko abanyarwanda ari abanebwe, ahubwo bafite byinshi bigenda bibagonga. Nk'izo nga nk'ibyo ngibyo zo kuyoko rutazagombye kuba nyinshi, ariko bavuga bati turubaka inganda zinizi ziha abantu akazi, turakora ibikorwa ibi ngibi tubiha abantu akazi, abagiye mu mahanga nabo bagafatanya n'abari mu Rwanda bati tugerageze dushakire ahari akazi. Nk'umwe ibyo bihugu twatarije haraho nasomye numva ngo bafite ikibazo cy'abantu. Aho rero niba bafite ikibazo cy'abantu, aho gukanatekereza uburyo wajyanayo abantu abawe gukorayo no kushakisha uburyo aho ngaho ubuzima bwagera neza, bakashaka uburyo binsitara aho ngaho bakauzamura u Rwanda. Ariko tukeneye uyu munsi turi kurwana abimukira bo muri mu Bwongereza kugira ngo baze mu Rwanda, turi kurwanira ibintu nk'ibyo ngibyo. Mu gihe twagombye kuba turi kuvuga tuti igihugu cyacu turacyubaka gute, ntabwo byoroshye rero. Nuko rero abanyarwanda, abanyarwandakazi, ndumva twiganiraga hano ku bibiri hano mu Rwanda, ibyo ngibyo twagarutseho cyane. Ariko ngira ngo ibiri hano tuvugane byinshi byinshi, ni nako intambara muri Congo naho ikomeje kumera nabi, ari nako ndetse mu Rwanda hano bakomeje ndoze mu binyamakuru ati Congo ntibarabashyiraho guverinoma, buriya bafite impamvu. Hari ibinyamakuru byinshi bigenda bitangaza mu buryo bugiye binyuranye. Ku rundi ruhande ati bazagabanya umubare w'abaminisitiri, niba ari byo bizababera byiza nabyo buriya mbona biterwa na ntuza na programme politique y'igihugu runaka, cyangwa se uko gishaka gutwara ibintu muri rusange. Tukeneye u Rwanda ruryoshye, ariko u Rwanda ruryoshye ngira ngo ntago ari u Rwanda utazaharanira. Uzaruharanira abantu benshi bato bati dufite ibibazo, dufite ibibazo, murabifite nyine, ahanini mugomba guharanira yuko ibibazo birangira. Ibibazo birangira niba utorwa, niba ushaka kuvuga uti turatora, ugomba kuzakemura ibibazo byacu. Apana bya bindi yo kuvuga ngo ni ugutegura umugeni ataranagira, ataranagaragara, utaranamenya ngo ninde. Ngodano bati turi gutanga amafaranga yo kwitegura umugeni, bashyirwa ku gitutu. Umugeni utangiye kwakirwa amafaranga, ibi bifaranga biva muri koruta. Ariko nicyo kibazo, nicyo navuze bati turi gutanga amafaranga yo kwitegura, bari gutuna reka abaturage ngo batange amafaranga yo kwitegura umugeni. Urebe uwo mugeni ibyo bikoruta byose urebe bikoruta biri mu Rwanda biri kuhapfa. Ariko se kubera iki? Kubera iki hari koruta nyinshi cyane ko bakajya kwa kumuturage amafaranga ibihumbi icumi ngo yo kwitegura umugeni? Koko mwakoze mu mitungo mufite n'ubutunzi mufite, umuturage arahingira igihumbi uwo munsi ntarye, shyira hariya twitegura umugeni. Umuturage arahingira igihumbi ejo, shyira hariya twitegura umugeni. Iminsi icumi igashira atararya ngo ni ukwitegura umugeni. Umugeni nta mafaranga afite, ntiyateguye iby'ubukwe bwe. Niba ari intwererano ashaka, yazabwira abanyarwanda bati turashaka intwererano, mugire gute? Ariko bakareka abantu baka umuturage wagombye gufashwa. Icyo twakigarutseho mu murenge wa Burera mu karere ka Rulindo, abaturage baratabariza umudugudu watujwemo abaturage batishoboye uri gusenyuka, ngo bitewe n'uko bamwe mu batujwe muri uwo mudugudu bataye inzu bahawe bakajya kwibera ahandi kuko ngo batujwe bishoboye. Urabona ni mu karere ka Rulindo nyine bafashe umudugudu byane bavuga ngo tubahaye inzu, ngo tugize gute, ngo tubakuye mu manegeka. Hano rero ni mu murenge wa Burega mu karere ka Rulindo, abaturage baratabariza umudugudu watujwemo abaturage batishoboye. Abaturage babashyize ahantu batishoboye rero, ariko umudugudu ukabona uri kugenda usenyagurika. Ariko muri kwa gusenyagurika rero ntubiterwa n'igihe, biterwa n'uko abaturage nyine nabo batishoboye, badashoboye kugira ngo bazasane. Sibyo, ntabwo rero biba byoroshye. Yajije ikaye kwa kwinka hano ni muri Ruhango, ibitaro bya Kabgayi biravuga ko ngo bigiye gusuzuma ikibazo cy'umubyeyi uvuga ko
agiye kujyana ikigo nderabuzima cya Gitarama mu nkiko agishinja kumurangarana ubwo yari yagiye kuhabyarira agatangira kubyazwa n'uwari wamuherekeje, nyamara muganga ngo yari ahari bigatuma umwana apfa. Ngambwira ibitaro bya Kabgayi niba bigeze aho ngaho kugeza. Uretse ko hari nk'umuntu ejo wari wagiye kwivuza na hantu navuze, yahereye yagiye kwa karani umukuva umunsi wose tout simplement yiriwe ativuje, bituma arara ahafata undi munsi yivuza ku munsi wundi wa kabiri nabwo nimugoroba kugira ngo uzabone umuganga no mu Rwanda. Ndi kwibaza ayo mafaranga uko y'ibyo byose ari kujya hehe, ari kujya hehe ayo mafaranga? Yahagombye kuba ari gufasha abaturage bakene, yahagombye kuba ari kuzamura ibyo bitaro, ari kubaka izo ngana zo gutunganya kwaruta, abaganga bakaboneka mu murengero wa Burera Rurindo, mu murenge wa Burega ho muri Burindo n'abaturage batishoboye bari muri gahunda ya leta ya VUP ifasha abaturage batishoboye kwibeshaho. Baravuga ko baburiye irengera amafaranga bagiye bakatwa agashyirwa mu mishinga bari barahangiwe. Ibaze no kurya ukarya udufaranga t'umuntu utishoboye mwakabyara mwe, tujye tuvugije ukuri, ibintu ntabwo byoroshye. Aha ni mu murenge wa Burera wa Burega mu karere ka Rulindo, abaturage ngo bari muri gahunda ya leta ya VUP ifasha abaturage batishoboye kwibeshaho, baravuga ko baburiye irengera amafaranga bagiye bakatwa agashyirwa mu mishinga bari barahangiwe. Aho ni iyi ni inkuru ya TV1 twa dusomye izo zihera. Aho mumbwire rero ibi ni ibiri iwacu mu Rwanda, mukomere cyane, reka tugabanye amagambo namwe twabasangiza kubyi wacu. Imana ibarinde rero, ni mwiza rwa Silva, mukomeze mwihangana abababaye, abakenye, abarushye n'abaremerewe, ariko ndababwira ngo ibyiza biri imbere, gusa no kubiharanira. Mugire ibihe byiza rero, ciao.